tubahe ikaze mu kiganiro umugoroba Mag. Murabizi neza ko iki kiganiro ni ikiganiro tuvuga ku iterambere ry'umuryango. Murabizi ko umuryango ugizwe n'umugabo n'umugore ndetse n'abana. Aha ngaha rero tugiye kuganira mu kwigira kw'abanyarwanda uburyo twakwishyira hamwe tukiteza imbere. Twasuye imurikagurisha rya 2018 aho tugiye kuganira n'abanyarwanda batandukanye batubwira uburyo imurikagurisha ribafasha mu mirimo yawe buri munsi, cyane cyane ko rifasha abanyarwanda kwimenyekanisha ndetse no kumenyekanisha ibikorwa byabo. Aha tugiye kureba kwigira kw'abanyarwanda duteza imbere ibikorwa cyangwa se ibikorerwa iwacu. Ni ikiganiro umugoroba Mag, gibagezaho kino kiganiro ni Dise Giselle. Ni ikiganiro mutegurirwa na TV7. Tubahe ikaze mu kiganiro umugoroba Mag. Aha rero turi kumwe n'urubyiruko bakorana ibintu bitandukanye. Mwabanza mukatwibwira mukatubwira n'ibyo mukora. Nitwa Kagabo Faustin, nkaba mfite company ya Kagabo Fashion Collection ibakorera imyenda made in Rwanda, byose bikorerwa hano mu Rwanda. Iyi company maze igihe kingana iki ikora? Imaze umwaka, ariko mu gihe yabaye registered no guhera mu kwezi kwa 12 kumwaka ushize, ariko imaze amezi 6 nkora kumva no mwaka. Hanyuma uri muri kagurisha wowe uraribona ute nk'umunyarwanda witabirira mu kagurisha? Bazi tubwire bimeze gute, urabona bimeze gute? Ari mu kagurisha ni byiza cyane kuko usibye kuri ngiye kuvuga ku ruhande rwanjye nk'ibyo nkora, ugenda ubona abanyasenegal, abanyegana, abanyatogo ibyo bagenda bakora, ukareba aho bageze nawe ukireba aho uri, nawe ushaka kujya ukaba wavuga ati bano nabigiraho iki ngiki, cyo bakora kibi ni iki ngiki, cyo bakora kiza ni iki ngiki, ukagira nawe umurongo ugenderaho. Ibyo byiza. Noneho ikijyanye n'abantu baza, haza ingeri zose, haza abanyarwanda, abanyamahanga, abagore, abana, bose mbega baraza hano, kandi kiza natwe kidushimisha nuko ibintu byacu barabyishimira, nubwo nyine ntatabura muri bibazo. Turabona muradoda imyenda kandi imikorerwa mu Rwanda. Muri Expo murabona muri kubona abakiriya ko abantu bagurisha imyenda n'abantu benshi cyane. Umwihariko wanyu n'uwuhe utuma abantu baza kugura ibintu byanyu? Umwihariko wacu hano mu Rwanda, umwihariko wanjye ku giti cyanjye na company yanjye ku giti cyanjye, nuko amajacket cyangwa se amakoti ntago bari bayamenyereye kuyabona hano. Ikintu yakwambara mu gihe cy'imbeho, ikintu yakwambara hakonje, cyangwa se akaba yacyambara no kuzuba, ariko akayambara nka style nk'inambaye, murabibona nyine ntago bari babimenyereye. Ni umwihariko wanjye muri make. Hanyuma iyo ureba nk'urubyiruko uyu munsi rukora ibikorwa nk'ibi ngibi, urubyiruko nkago ruratangira gukora ibikorwa nk'ibi ngibi cyane, ubona ari zihe mbogamizi bakunda guhura nazo nk'urubyiruko? Benshi bakunda kuvuga nako biri, ariko hari uburyo bagenda bikemura babishyiramo imbaraga. Bakunze kuvuga ngo capital cyangwa se amafaranga yo gutangiza, ariko abenshi bashaka capital batarabanza no kwinjira muri icyo kintu ngo barebe ko cyashoboka. Ubanza kwinjira muri icyo kintu nyuma ugashaka capital. Ni ikibazo gikomeye, ni capital bafite abenshi. Hanyuma se wowe watangiye gute? Muravuga ngo capital, wowe watangiye? Ngiye ku buryo natangiye mbyiga. Mbere naradodeshaga, nagendaga nk'akantu bakandodera bakabikora nabi pe, bikambabaza bitewe na tano umuntu yifitiye kuba yashushanya style ushaka yose turutse mu mutwe wawe ukaba wayikora. Ariko nabanje kujya kubyiga, nye bamaze kunkorera nabi, nyuma nagiye kubyiga ngerageza uburyo nabinozamo neza, ariko babandi banyigishije nabo usanga hari aho bataragera. Ariko kubera ukugenda ukora ubushakashatsi bwinshi, ureba turi hano uko bimeze, ko ese abantu baturusha iki, bano bakora iki, ukagenda wongikanya bikagenda bikavamo ikintu cyiza cyane. Ariko nabanje kubyiga, nkora n'ababikora kugira nyine ngo mbone uburyo nabone ibintu bifite quality nziza nk'imbese nambaye. Abantu benshi bakunda kuvuga ko made in Rwanda, bamwe bavuga ngo ntabwo ibifite quality, ntabwo ari umwenda ubukomeye wambara mu gihe gito ukabura acitse. Abandi bavuga ati made in Rwanda irahenze. Wowe ni kubibona? Rimwe na rimwe birashoboka ko hari ababidoda bitewe n'ubushobozi bw'abanyarwanda, cyangwa sinshaka kuvuga ko ubushobozi buri hasi, ariko hariho abagura ibiri hasi nanone, cyangwa se bakaba bakora ibiri hasi bakaba babicuruza ku mafaranga ari hejuru nk'ibifite quality kandi bidashoboka. Ariko nanone hari ibiba bifite quality no ubona ubwawe tubona bifite quality. Nk'aka gakoti ndambaye niyo nakambaye ngo bibereke, nta gakoti ndambaye kamaze umwaka,
ntikaracika, ariko iyo ubimweretse hano cyambere akubaza ati se wabibeshesha n'amaboko, ukamubwira ati yego wabibeshesha n'amaboko, ngo hoya ngo muratubeshya. Ni izina wenda ni ibikorwa byagiye biba mbere wenda bya bagenzi banjye cyangwa abandi bagiye babikora bikagenda bitwicira izina, ariko siko biri, hari ibya kalite hari n'ibya kalite iri hasi. Niki ushaka kutubwira umaze gukuramo muri iyi mirimo ukora yo kudoda ya fashion? Mu buryo bujyanye n'amafaranga cyangwa mu buryo bujyanye n'amafaranga, iterambere, ayo mafaranga cyangwa se inyungu ukura muri aka kazi umaze kukugeza kuki? Inyungu ya mbere ni ukumenyekana kumenyana n'abantu, nicyo kintu cya mbere, abantu bakabanza bakakumenya, bamara kukumenya bagenda baza kukugura, bakanamenya ko ibyo bintu bihari, niyo step ya mbere. Icya kabiri, nk'inyungu njye nakuyemo ubwanje, ariko na n'ubu yacyavamo nubwo ntarajya aho mvuga ngo nshaka kujya, kuko ndashaka kuva kuri level yo kuvuga atelier nkajya ku ruganda, ukumva ntabwo ndahagera, gusa ndi kubaka ubu bibe byahagera, ariko navuye ku mukozi umwe nakoreshaga, ubu ngubu ngeze nkoresha batandatu bakavaho, iyo mfite ibiraka byinshi, ni ukuvuga ibiraka byinshi bikozeho na 30 bahoraho baburiye. Ni level nziza. Inzozi ufite zawe niziye wumva ugomba gukora, bati jyewe ndi umudozi nkora imyenda, ariko inzozi zanjye aho nshaka kugera naho? Inzozi zanjye, inzozi ni ikintu kinini, gusa ngiye kubivuga mu ijambo ya make. Ndashaka gukora uruganda rumeze nka guteze, uruganda rushobora kuba rwabasha no gukorera abanyarwanda, kuba rwahaza nk'isoko ry'u Rwanda, ubwo numva nkeneye mu buzima. Abanyarwanda wowe ubundi tugira umuco wo kuvuga ngo twigire abanyarwanda, wowe iyo bavuze kwigira wumva iki? Kwigira nk'ijambo ubwaryo, uko uburyo mbyumva, wowe ubwawe wumve ko nta kugenga, uba ubishoboye ku giti cyawe, noneho kwishobora bigakurikirwa ese nkora iki ngo nishobore, icyo ukora ngo wishobore nicyo gituma wowe wigira nk'umugabo cyangwa se umugore mwiza cyangwa se. Dukomeza rero tuganira n'abantu batandukanye babashe kwitabira iri muri kagurisha rya 2018. Aha rero turi kumwe n'abandi babashe kwitabira ino mu kugurisha bakora ibintu bitandukanye, agiye kubanza atubwire naho bakorera ndetse n'ibyo bakora. Murakoze cyane, banyita Ingabire Jessica, nkaba naraturutse muri Nyagatare, tukaba dukorera muri Natural Fruits Dried Company Limited, ikaba ifite products zitandukanye, dukora amaji, twumisha imbuto zitandukanye, harimo inanasi cyane twibandaho, hamwe n'imineke n'amawayini. Hanyuma wowe wirebye iri muri kagurisha rya 2018 urabona bimeze gute? Ndabona muri kagurisha ari byiza cyane, kuko turabona abakiriya tugakora nta kibazo, abakiriya barakunda product zacu kuko tuba twakoresheje imitobe. Benshi bakunze kuvuga ko made in Rwanda cyangwa se ibintu bikorerwa mu Rwanda biba bihenze, ese ubona ari byo? Oya, ntago bihenze, kuko cyane tuba dushaka kugira ngo abantu bamenye product zacu, ntago dushaka kuzihenda, ahubwo tubahera kuri makeya kugira ngo barusheho gukunda made in Rwanda. Iyo bavuze ijambo kwigira wumva iki? Nukuba wakora ukabona ikikubeshaho cyangwa se ukabona n'icyo utanga. Abanyarwanda ntabwo baritabira cyane ibi bintu bijyanye na made in Rwanda cyangwa se guteza imbere ibintu bikorerwa mu Rwanda, wowe ubivugaho iki? Yanjye icyo nabivugaho, abanyarwanda tugomba kwitabira ibintu bya made in Rwanda, kuko bidufasha kugira ngo u Rwanda rwacu rutere imbere, natwe ubwacu dutere imbere, kuko iyo twitabiriye ibyo hanze tuba duteza imbere abo hanze, ntabwo tuba turimo kwiteza imbere. Numva rero abanyarwanda twakwitabira guteza imbere abanyarwanda bagenzi bacu kugira ngo n'u Rwanda rwacu rutere imbere. Ese nk'ibi ngibi mukora harimo amavin, harimo amaji n'ibintu bitandukanye, abakiriya mukunze kugira cyane nk'ubu ngubu muri expo murabona ari abahe? Ni abakiriya b'amaji cyane,
Yeah. ni abanyarwanda cyangwa hari n'abandi? Ni abanyarwanda n'abandi ariko cyane cyane ni abanyarwanda, nicyo twishimira cyane ko made in Rwanda abanyarwanda barimo kwiteza imbere. Hanyuma mwebwe iyi exposition cyangwa se iri muri kagurisha ririmo ribafasha iki cyane cyane nkamwe nk'abacuruzi noneho mukora n'ibintu byo muri made in Rwanda? Icyo ririmo kudufasha cyane ni ukumenyekanisha ibikorwa byacu, kuko nk'izi product nibwo tukizitangira, ariko iyo umunyarwanda cyangwa se uwujemo hano afashe product yacu akayikunda bituma tumenyekana, tukazaba tujya no hanze bitewe n'uko twamenyekanye, kandi ikindi tubona n'amakontakiti y'abantu tugomba kuzajya tuproduza tubahereza tubasapurayinga. Aha rero turi kumwe n'umwana w'umukobwa ufite cyangwa se ufite ubumuga bwo kutavuga, ariko akora ibintu byiza kandi bitandukanye, agiye kutuganiriza tubwire ukuntu yabitangiye naho bimugejeje, dore ko ubu ngubu yanitabiriye noneho na Expo 2018. Tubahaye ikaze mu kiganiro umugoroba wa MAG. Murakoze, nge nitwa Niyonkuru Diane, mu marenga bampamagara bakoze hano hafi y'ijisho. Abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, nkaba ndi umunyeshuri muri kaminuza ya ILK, nkaba ndi mu mwaka wa 3. Ubusanzwe mu buzima nkora ibijyanye no kwigisha ururimi rw'amarenga muri association y'abafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, nkaba nkora no muri koperative y'abagore ikorera Kabeza hafi y'umuhanda mushyashya uza Kicukiro, aho ngaho aho hafi. Murakoze cyane. Hanyuma watubwira ibi bintu bijyanye n'ubukorikori hamwe nk'abagore bimaze kubageza kuki abagore n'abakobwa? Ibintu twebwe dukora twabitangiye mu mwaka wa 2014. Twari nk'abantu nka 14, abanyamuryango 14 niko twatangiye tungana, twemezanya gushinga koperative y'abagore ijyanye n'ibintu byo kudoda n'ibintu byo kuboha imipira y'abana se cyangwa y'abantu bakuru, y'abagore se, ndetse n'ibindi bijyanye no gusuka. Turanashushanya nk'uko mubibona aho ngaho. Dukora n'ibindi bijyanye n'ubukorikori bugiye butandukanye, ndetse dukora n'amakanzu y'ubukwe nayo turayadoda. Ubu ngubu rero nkatwe twagiye tubona ibintu byinshi bitandukanye mu buzima bwacu, kuko byagiye bidufasha. Ntabwo twebwe tukigenda dusabiriza, twebwe turikorera kimwe nk'abandi bose bumva nk'uko babigenza, batangira business bashaka kwikorera bafite inzozi. Dufite inzozi zo kwerekana yuko natwe afite ubumuga dushoboye, yuko dusobanutse. Ntabwo twebwe afite ubumuga bisobanuye ko tugomba kujya gusabiriza, natwe ubwacu tuba tugomba kwikorera. Murakoze. Ikindi kandi tugateza imbere igihugu cyacu cy'u Rwanda, twerekana yuko aho twavuye n'aho twageze. Akenshi usanga abantu bafite ubumuga bwo kutumva no kutavuga batigirira icyizere cyo kugira ikintu bakora. Mwebwe n'iki cyabafashe kugira ngo mugire imbaraga, muhaguruke, muvuge ngo hari ikintu tushaka gukora? N'iki cyatumye muhaguruka mukavuga ngo tugiye kuboha, tugiye gukora ibintu bya made in Rwanda nubwo rwose dufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga? Murakoze cyane. Kuva kera twiga primaire, tukirangiza primaire, tugiye muri segonderi, igihe kimwe twaratemberaga ahantu bacururiza imyenda ikozwe mu bitenge bya Kinyarwanda. Natwe turavuga ati ibi bintu ni byiza cyane, turatekereza yuko nitumara kwigira hejuru tuzabikora. Rero turangije kwiga segonderi, twabonye abafite koperative afite ubumuga ariko batangiye ari bake cyane. Noneho igihe mbabonye nanjye nifuza kubajyamo. Nyuma dutangira kwiga uburyo ki dushobora kudoda ndetse no kuboha. Igihe rero tubonye yuko biri kugenda neza, nibwo twese tugira icyizere yuko ibyo bintu bishoboka. Noneho dutangira kwigirira icyizere natwe ubwacu, turanabikunda cyane, tubonye yuko hari aho bituvanye n'aho bitugejeje. Murakoze.
mwatwereka bimwe mukora hano wowe nk'ikintu ushobora gukora nimba ari ukudoda nimba ari ukuboha niki ukunda gukora cyane cyane mu bintu bijyanye n'ubukorikori? nk'uko mubibona aya ni amaherena ni jyewe wayikoreye. Ni amaherena ni jyewe wayikoreye ndetse ari mu bwoko bugiye bunatandukanye nk'uko mubibona. Ikindi murabona kariya ni agakanzu k'umwana kari kumwe n'inkweto zatwo. Kariya nako ni akantu ko gushyira mu mutwe. Kariya rero twagakoranye hamwe n'aka ngaka mu gihe yaba yigiye hejuru nako akaba yakambara. Murakabona iki ni agakanzu kimwe na kariya mu gihe wa mwana atangiye gukura amezi nk'3 se 5 kuzamura ukaba wamwambika kariya. Iyi ni imipira natwe tuboha ibohwa natwe mu budodo, iri kumwe n'ipantaro n'umupira nk'uko mubibona. Ikindi ni ibi bikapu ndetse iki gikapu ni nanjye wakidoze kiri kumwe na kariya kantu ko kubikamo. Hagiye hariho imifuka ku ruhande nk'uko mubibona yo kubikamo. Kariya ni agatisheti, ni akantu ko kwambara hejuru. Iyo ubishaka ukambara kuriya se cyangwa se ukamanura hepfo, biterwa n'uburyo ki ubishakamo. Haba hajyamo design zigiye zitandukanye, nimba udakunda ibimanutse hepfo se cyangwa se ukunda ibiri hejuru, biterwa n'uburyo ki ubikundamo. Ibi ngibi rero ni amashati y'abana, murabibona dushobora gukora iby'abagabo ndetse n'iby'abagore ku rwego rugiye rutandukanye. Murabona kana n'ak'umwana hejuru ak'umugabo. Hanyuma watubwira wowe nk'umwana w'umukobwa ufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, ibi bintu ukora bimaze kukugeza iki? Ni ikihe kintu ushobora kuvuga ngo ibi bintu nkora bimaze kumfasha, bimaze kunteza imbere, ikintu gifatika umaze gukuramo muri uyu mwuga ni iki? Murakoze cyane. Ibintu nkora ngewe natangiye kubonamo inyungu ikomeye kubera ko ngewe ubu ngubu nababwiye ko niga muri kaminuza. Ikintu cyose nshaka gukora, urugero se nimba nshaka transport, nshaka kujya ku ishuri, mu gihe mbonye amafaranga nkuye muri business yanjye niyamfasha muri ya transport, ndetse no mu bundi buzima bugiye butandukanye. N'igihe wigurira imyenda, iyo nshaka gusuka umusatsi wanjye, n'igihe wikoreshereza ibintu byose bigiye bitandukanye. Murabizi niyo ushaka kumererwa neza mu buzima, hari n'igihe nijyana ku mazi kugira ngo numve nduhutse. Ibyo byose n'igihe ubyikorera. N'ubwa mbere mwitabiriye expo, simbisi wenda nimba ari ubwa mbere, ariko turagira ngo mutubwire iyi expo ya 2018 ni iki muyikuyemo, imaze kubagezaho iki? Ese murabona abanyarwanda bitabira kuza kugura ibintu bya made in Rwanda? Akenshi bakunze kuvuga ko made in Rwanda irahenda, akaba ariyo mpamvu usanga ari abanyamahanga kenshi bakunda kuza kugura. Ese ahangaha ho bimeze gute? Iyi expo murayibona gute, cyane cyane nk'abakobwa mwitabiriye ino expo? Urakoze. Expo ntabwo ari ubwa mbere tuyijemo, kubera ko mu myaka ishize twaraje. Iyi ni nk'inshuro ya 4 tuje muri expo. Abantu rero bamwe na bamwe baraza bakagura, bamwe na bamwe ntabwo baba bazi yuko twebwe nk'abafite ubumuga dushobora gukora cyangwa dushobora kugurisha ikintu bitewe n'uburyo turi bwumvikane gute. Agatangira kuvuga
yatangira kuvuga yabona ko ngiye mfite ubumuga akagira ikibazo, ariko mukuri tubasha kwandika, mba afite ikayi ndamwandikira, nimba ari ikintu ushaka kumubaza ndamubaza se urakoresha ikinyarwanda urakoresha icyongereza, nkamwereka nawe akansubiza. Rero ntibagahangayike cyangwa ngo bahure n'ikibazo cy'uko dufite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, baza bakagura nta kibazo, kubera ko abagore n'abakobwa imyenda yabo mwabibonye ko tubasha kuyikora, ni kimwe n'uyu nguyu nambaye, kimwe n'ibindi byose. Ikindi kandi abantu bakunze kuvuga ngo birahenda, ariko mukuri natwe ntabwo ari ukubahenda kundi, kuko natwe ibikoresho tuba twakoresheje mukuri byaduhenze cyane. Rero ni byiza yuko basobanukirwa neza natwe ibyo dukoresha birahenze, ariko nanone ntabwo tubahenda cyane, turumvikana hagati yacu namwe tukabasha kubagabanyiriza ku giciro mwifuza kandi tukabibaheraho. Nitwa Iyakaremye Francine, mpagarariye kampani yitwa Entreprise de Tricoterie Gloria, bikaba ari business natangiye nkurikije gahunda y'ibikenewe mu Rwanda bya Made in Rwanda. Hari uburyo bwo kwambika abana imipira yo kwifubika nk'abanyeshuri, par exemple nk'ibigo by'amashuri dukoresha imipira yabo y'imbeho, nk'ini mipira y'imbeho dukoresha. Tukaba rero twaragize icyo gitekerezo kubera ko twabonaga ibikenewe mu gihugu. Ibigo by'amashuri bihora bikeneye imyambaro y'imbeho, mbona ni umushinga mwiza cyane, ariko nyuma yo kwambika abanyeshuri natwe turiyambika, twambika n'abandi batugana bose. Urabona ko hari imyenda, amajipo, imyenda yose ikenewe yo mu budodo. Tukarenga n'imbibi tugakora n'imyenda yo kwifubika, hari iraharuza kuyibona y'ibi imyenda myiza cyane igiye ishobora kujya mu bihugu bikonje. Mwatubwira mwebwe iri muri kagurisha rya 2018 murabona bimeze gute? Abanyarwanda murabona bitabira kugura ibikorerwa iwabo cyane cyane Made in Rwanda bimeze gute? Abanyarwanda barabyitabira kuko tubona muri stand yacu bahagera barabyishimira. Niyo habaye ikibazo cyo kwenda amafaranga yo make na mobile money zirakora barayatwoherereza, tukagira na confiance, bakaduha amafaranga kuri telefone tugacuruza. Urabona mu by'ukuri imurikagurisha baryitabira neza, baraza ari benshi. Hanyuma abantu benshi bakunda kuvuga ko Made in Rwanda ari ibintu bidafite karite, ngo ni ibintu bisaza, bandi bakavuga ngo ni ibintu bihenze. Wowe ni kubibona nk'umuntu ubicuruza kandi ubikora? Je nk'umuntu ubikora mbona ubwiza bwabyo, yenda haraburamo gake kuko ntangana dufite mu Rwanda zibikora. Turacyari amatoriye, ariko igihe kizagira dushinga inganda, kuko ubushobozi bubonetse natwe ibyo bita ko biva mu bindi bihugu bimeze neza natwe twabikora, kuko wibura n'ibikoresho, ariko ubundi ntabwo bihenze paraporo yuko babivuga, kuko natwe ubwacu ibikoresho kubibona biratugora. Hanyuma iyo bavuze ijambo kwigira wumva iki? Kwigira rero ni ijambo nkunda cyane kuko nanjye ubona arigize. Kwigira ni ijambo muri wese yaha agaciro, kubera ko iyo wikorera ukora nta usiganya, ukora ufite intumbero, ugakora ufite icyo ushaka kuzageraho kwa. Kandi mu by'ukuri kwigira ni byiza kuko bituma umusaruro ubona uragushimisha. Natwe rero tugomba kubiharanira nk'abanyarwandakazi, nkanjye ndi umunyarwandakazi witeje imbere, kuko business yanjye ndayapreciate kwa, ndayishima. Hanyuma muri uku kuboha umaze kubivanamo iki nk'umugore? Bimaze kukugeza kuki gifatika ku buryo undi mugore wicaye mu rugo cyangwa ategereje akandi kazi, ategereje ko azabona akandi kazi ahandi hantu, ashaka kuvuga ati nanjye nshobora guhaguruka nkajya gukora byo kuboha nanjye kandi bikantunga bikanteza imbere? Ni iki bimaze kukugezaho? Nkanjye kuba natangira business, mu by'ukuri hari aho navuye naho ngeze, aho ndahavuga kubera yuko uyu mushinga ni untunze, nta kandi kazi ngira, niwo nkuramo amafaranga yo kubaho mu buzima bwa buri munsi, ndetse kandi bikanafasha nabo nkoresha, abo dukorana nabo amafaranga dukura mu byo twakoze niyadutunga. Tukaba rero dushaka kugira ngo tugire aho tuwugeza ku buryo tuzagera mwese mu iterambere rirambye kandi rishimishije. Ndumva nta kintu. Umuntu yatangiye umushinga aba afite inzozi runaka, akavuga ati hari ahantu nifuza kugera. Inzozi zawe ni izihe nk'umugore?
nk'umugore witeje imbere inzozi zanjye no kuzakora uruganda rw'imyenda iva mu budodo, ntabwo ari iva mu bitenge, nabyo mbashije kuba nabikora, ariko ubudodo ndabukunda cyane kuko nibyo natangireho kandi numva aho bingejeje ngomba kubibyaza umusaruro cyane. Urabona nka examen nk'uru rudodo mfite aha, ntabwo warubona ngo uzamenye ko rubyaramo ibintu dufite aha, ariko intumbero yanjye nakora numva uko bizagenda kose nzakora nk'uruganda rukora imyenda kugira nambike abanyarwanda. Ni iki wabwira abandi bakobwa bashobora kuba bafite ubumuga butandukanye, baba barihebye bakavuga ngo ubwo dufite ubumuga twabuvukanye nta kintu tuzongera gukora, nta kintu twakwigezaho, ni iki wababwira? Murakoze. Nkanjye ikintu nababwira mu kuri bagomba gukuramo ibitekerezo byo kwiheza ku giti cyabo, bagomba kwerekana yuko nabo bashoboye gukora ibintu bigiye bitandukanye. Niba atari ukuvuga ngo yiheje ku giti cyawe, abandi bazaguheza ariko nawe utihereyeho wiheza. Urugero nkanjye mfite ubumuga bwo kutumva no kutavuga, nshobora gutekereza ngo sinshobora gukora kubera ko ntashobora kuvuga no gukora, ni ukuri. Ariko mu kuri ngomba kubereka yuko niba mfite ubwo bumuga bitavuze yuko ntashobora gukora, kubera ko uwumva ntabwo bisobanuye yuko ari ushobora gukora wenyine, kuko nanjye ndumva, kuko mfite ubundi buryo ki numvamo nkoresheje muri rwanjye. Rero bivuze yaba wundi wumva n'utumva twese turangana. Bishatse kuvuga yuko abo bakobwa bagomba kwikuramo yuko badashoboye, bakikuramo ibyo bitekerezo kubera ko bafite impano zigiye zitandukanye, bafite ubumenyi nabo. Baricara, ushobora kwicara mu rugo ukabwira abo mu rugo se mukaganira kugira ngo barebe yuko bateza imbere impano yawe wifitemo, ndetse ubiganiyeho n'abo umuryango. Urugero nkanjye mwabibonye, nariteje imbere ndetse mbifashijwemo n'umuryango wanjye. Ndahamagarira abanyarwanda n'abanyarwandakazi guharanira kwigira, bihangira imishinga ishobora kubyara inyungu, kuko twese icyo duharanira ni ukugira ngo dutere imbere. Ntawatera imbere nta faranga, kuko ifaranga twese niryo duharanira kugira ngo tubashe kubaho, kuko urabizi iyo ubukene buri mu gihugu umuntu wese aba afite ikibazo gikomeye cyane. Nkaba rero ikindi nahamagarira abantu baza badusanga iwacu, kuko for example dufite nk'abana baba bagiye kwiga imyuga bafashwe n'ikigo cya WD, turabahugura tukaba stage tubaha rero ibagira umumaro, ndetse tukabaha n'akazi. Abo nahamagara abantu bumva ko siruta abashomeri, hari abantu benshi bavuga ngo babuze akazi, ariko twebwe iyo tugeze igihe cy'amashuri tubura nabo duha akazi. Turahamagarira abantu benshi kuza batugana, bakaza tukabigisha umwuga bakava mu bushomeri, kuko biba bibabaje kubona umugore yicaye mu rugo yabuze icyo akora, kandi twebwe twabuze abadufasha akazi. Abenshi n'abo twigana benshi usanga bavuga ngo nzagende bampa akazi. Ntaho uzagenda baguha akazi, bazimanza ugende unasabe stage, nibayiguha nibabona ubishoboye nyuma bazagira aho baguhe n'akazi. Bagerageze batinyuke akazi bakora ako kazi, niba batangiye kugakora niyo umuntu azamumenyera. Ntabwo bazamumenyera hariya ari ngo bamuhe akazi, cyangwa se mu mpapuro yazanye ariko apurayinga ngo bamuhe akazi. Agenda akore, namara gukora ikizava mu kazi ke nicyo kizamuhesha akazi. Icyo nabwira abanyarwanda ni uko baza gusura amasitande yacu bakareba ibyo dukora, bikabatera nabo umutima cyangwa se kuraje yo gukora nabo bakagira ibindi byo bakora kugira ngo nabo batere imbere. Kandi ikindi kugira ngo baze barebe ibyo dukora, babikunde, duteze imbere Made in Rwanda. Hanyuma ku bijyanye no kwigira, ibijyanye no kwigira, iyo umuntu asuye hano stand akareba ibyo abandi banyarwanda bakora, bituma nawe akanguka akagira kuraje yo kugira ngo nawe agire icyo akora gitera imbere.
ngira ngo rero mwabyumviye ko iki ari igihe cy'abanyarwanda kugira ngo twigire kandi dukunde iby'iwacu mbere y'uko tujya gukunda iby'ahandi reka dukunde iby'iwacu kandi tubihesha agaciro tunabiteza imbere ngo burya iyo uguriye umunyarwanda uba uhembye abantu benshi ni ukuvuga ngo uba ubeshejeho abantu benshi ngira ngo mwabyumviye bamwe benshi twagiye tuganira bajya bavuga ko iby'i Rwanda nibyo koko birahenda kubera ko hari ibikoresho bimwe na bimwe bakura hanze ariko ngo burya iby'i Rwanda iby'iwacu ni byiza cyane rero abanyarwanda mwese ni igihe cyo kugira ngo dushyire hamwe twigire iki nicyo gihe cy'abanyarwanda kwishyira hamwe tukiteza imbere tukigira nk'umuryango nyarwanda turashimira mwe mwese mwakomeje kubana natwe mu kiganiro umugoroba mag tubabibutsa ko umunyarwanda wese iki ari igihe cyo kugira ngo yigire ahaguruke akore mukomeze mugire ibihe byiza munogerwa na gahunda za TV7 mwari kumwe nanjye Ndise Giselle mu kiganiro umugoroba mag naho ubutaha muhorana Imana.